nubwo twahuye n'ibigeragezo inzitane n'ibibazo byo mw'isi wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda ntitwapfa dufatanye n'abamarayika dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose Hoziyana, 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 hahirwa umwamuje w'izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Tuje gushima Imana twese hamwe abanyarwanda, twibuka ibyiza Imana yatugejejeho ku gihugu cyacu, twese hamwe dukomeje gushima. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, rero uyu mwanya mwasanze dutaramye muri iki gitaramo cyo gushima Imana. Hari byinshi byatambutse ariko rwose ntabwo mwahombye, ahubwo ubu ngubu nibwo tugiye gukomeza igitaramo. Rero twishimiye ko muri kumwe natwe, tugiye gukomeza kuramya Imana no kuyihimbaza muri uyu mugoroba, dushimira Imana ku byo yakoreye u Rwanda. Imana yahojeje imfubyi, yagaburiye abashonje biciye mu buyobozi bwiza bw'u Rwanda. Ndagira ngo rero nongere nsabe abo dufatanije hano gushimira Imana, abanyarwanda dukoma amashyi menshi n'impundu z'ababyeyi. Imana ishimwe, haleluya. Dushimira Imana yakoresheje ubuyobozi bwacu bwiza bw'u Rwanda. Mushyitsi mukuru, rero murakoze cyane. Uyu mwanya duhaye ikaze korali Hoziyana kugira ngo dukomeze dufatanye uyu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Twibukanye ko korali Hoziyana ni korali iturutse muri ADPR Nyarugenge, ni korali dukunda twese. Ikaze twese dufatanya gushima Imana. Murakoze cyane.
Yerusalemu ikuwiteka ngosabanube ukwisiyo naruremo rw'umwami ukomeye iko tumeze mu mahanga turi hagati y'ibigusha n'ibigeragezo tumeze nk'akarugu mu mahwa tugenda mu nyanja tumeze nk'ubwato bunini budashobora kuzarohama washyizeho ikimenyetso uwiteka azabanube n'amarembo y'ikuzimu nayo ntazadushobora washyizeho ikimenyetso uwiteka azabanube n'amarembo y'ikuzimu nayo ntazadushobora uwo ni kugendera mu micamo y'imisozi azanye inkuru zivuga ibyiza aturutse ibunamugari no kwa Zebuloni hose yarahamurikiye ni wa wundi waremye ijuru n'isi n'ikirere izuba n'ukwezi n'inyenyeri none waje mu isi yacu ngw'indushya turure anatwikorerera imitwaro yemwe kumva zitagara
ufite ibihamya by'ibyo wakoze bituma duhora tukwiringira. Imyaka irashira indi igataha ariko Yesu ntiwahindutse. Kukwizera ibidukoze isoni, kukwizera ibidukoze isoni. Dufite ibihamya, dufite ibihamya, abanyarwanda dufite ibihamya by'iby'Imana dukorera. duhora tukwiringira. Kirashira, Imyaka irashira, kizashira, n'ibizataha, ariko Yesu ntujya uhinduka. ukwizera Kukwizera ibidukoze isoni, ukwizera kukwizera dukoze isoni. Kwizera n'ukumenya ko sibyiringirwa, udashidikanya ko bitazasohora, niko kuduhamiriza ibyo tutabona, tukabibonera kure tukabyiringira, tukabibonera kure tukabyiringira. Dufite ibihamya ibyo wakoze bituma duhora tukwiringira. Imyaka irashira, Imyaka irashira ibigataha, ariko Yesu ntujya uhinduka. kukwizera, Kukwizera ibidukoze isoni, kukwizera ibidukoze isoni. Kwizera ni intwaro y'umukristo ahora arwanisha,
dukoze isoni. Abo bose bapfuye bakizera, atarahabwa ibyasezeranijwe. babiroraga biri kure Bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyizi n'abimukira muri iyi si. Abo bose bapfuye bakizera, batarahabwa ibyasezeranijwe. babiroraga biri kure Bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira muri iyi si. Icyo cyatumaga Imana ibishimira, ikorwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo. Icyo cyatumaga Imana ibishimira, ikorwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo. Tubara tukimana, haleluya, haleluya, haleluya. Icyo cyatumaga Imana ibishimira, ikorwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo. Haleluya, haleluya. uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, inzitane n'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Imana yacu waraturinze, uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, inzitane n'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. ishime Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. haleluya, Ishimwe ni iryawe, haleluya, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. haleluya, Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe. reka twumve amajwi yanyu. Ishime, ishime,
Ega ishimwe ishimwe oh ishimwe reka dukoma amashyi dushimire worship team. Uwiteka mana yanjye nzazamura ishimwe ryanjye n'ururimi rwanjye ruzariri mu bwiza bwawe iyo ataba wowe mwami uguma iruhande rwanjye nararegewe rwose ntakiriho muzima nzajya ndirimba gushimire mwami birabatose iby'ineza yawe amagambo yanjye nubwo atari meza nyemerera mvuge kuri mana yanjye nzajya ndirimba gushimire mwami birabatose iby'ineza yawe amagambo yanjye nubwo atari meza nyemerera mvuge kuri mana yanjye niba tutirengagije tugatekereza neza iminsi yo kubaho kwacu uku niko kuri yuko iyaba uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu amazaba yararengeye ubugingo bwacu nzajya ndirimba gushimire mwami birabatose iby'ineza yawe amagambo yanjye nubwo atari meza nyemerera mvuge kuri mana yanjye nzajya ndirimba gushimira
nzajya ndirimba ushimire mwami birabatuye isi iby'ineza yawe amagambo yanjye tugatari meza emerera vuge kuri mana yanjye nzajya ndirimba ushimire mwami birabatuye isi iby'ineza yawe amagambo yanjye tugatari meza emerera vuge kuri mana yanjye Hosiana, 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 hahirwa umwamuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Hosiana, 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 hahirwa umwamuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Umunsi umwe Yesu yinjiye mu murwa Yerusalemu, mu cyubahiro cy'umwami w'abami. Abaturage b'uwo murwa basesa imyambaro yabo mu nzira hose Yesu yagiye anyura baririmba Hosiyana. Bari bazi ko azanywe no kubakiza ingoma mbi zo mu isi, kuko yahanuwe ko ari buzarengera ubwoko bw'Uwiteka. Ibyishimo bitaha mu mitima yabo, baririmba banyeganyeza amashami y'ibiti, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Nyamara we yazanywe no gutegura imitima y'abantu, ahirwa abatore mu ngoyi y'icyaha no mu rupfu rw'iteka. Umunsi umwe bazatahe mu rugo iwabo, baririmba banyeganyeza imisingi y'ijuru, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro. Haririmba indirimbo y'akataraboneka, izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umupakiri w'umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hosiyana, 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 hahirwa umwamuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Hosiyana, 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 hahirwa umwamuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Turasabwa twese gutegura umwambaro w'ubukwe wera, kuko nta n'umunsi ngira atawufite. Nawe umutima wawe ni wo mwambaro Yesu akeneye kugira ngo amanike ku rutonde rw'abazinjirana nabo ahera. Ntagisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu, susuma intekerezo zawe mwene nanjye susuma izanjye. Nta kizira kizinjiraho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambura ibizira byatubuza kugera.
igisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Susuma intekerezo zawe mwene nanjye susuma izanjye, nta kizira kizinjiraho hera kandi buri muntu ku giti cye. Reka twese twiyambura ibizira byatubuza kugenda. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro. Haririmbwa indirimbo y'akataraboneka, izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe akiri umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hosiyana.